reka tubashimire ntibwe dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi iyi ngiyi ni sigisi pozishoni sho aho tubana mu biganiro byinshi bitandukanye nge muri kumwe ni mc emusiseti londobo aka enzogejo ngira ngo murabizi mu biganiro twakoze byari byinshi bitandukanye ntarwa waciyemo igihe kirekire uyu munsi wa none ndi kumwe n'umuvandimwe akaba ari n'umutumirwa ubwa mbere kuri kamera zacu wabaye umusangwa banza ubibwi rero bibutse abakibona hasi disipozisho nisasha wanyu ni sasha icanagitoya cyambaye utu tw'ababebe sasha muziteye tugahita tumaze iminsi tutabona aka kantu kavuze iki kamwe umutako uvuze iki wabikira mariya wa yezu kirisito ushatse gushingira ku iki kuwuhe muco usobanura iki akankaka rero abantu bagiye niba warabibonaga cyangwa se wibona higeria ungumane ubona ko bakambara cyane gusa ngeye nkambara kubera ko nkakunda nuko njya mbona abankuri bakambara ba kera bintu nkibyo ikindi nkambara ngeye nko mu rwego rwo kwipima ntumve ko unananutse cyangwa unabyibushye inda yanjye igume imeze gutya ngeyeyo kamfashe nkabyumva ndangora siporo sasha niba ubyibuka ubushize tukibwira abadukurikiye turashimira mu dutangira ikiganiro kugeza aka kanya n'uwuze kuvaho hari byinshi sasha tugiye kuganira nawe nanjye mcsd dushimira n'abari ku buhanga bw'ibyuma ubushize dusoza ikiganiro twabwiye ko tuzajya kubaganiriza tuzabaganiriza uburyo wakora posite ushimisha umugabo iriya twari twayivuyeho irenda byibuka hari agapositeri wanyeretse ndaryoherwa cyane ahubwo iya nibyo twe twavuze ariko ikiganiro bajya kugishyiraho twe tumaze kuva ngo tuzabibutsa uburyo wakora positeri ariko nyuma twe twavuze uburyo imbora iryoha tutagiye kure sinzi niba babwira bagenzi be ngo ukurikiye uburyo wakumva ko imbora y'umugabo yakuryoheye tuguhaye ikaze Njye ntabwo nkunda ukuntu winjiza imbere cyangwa ahita acengera ah igemba cya kumukidagake gake gake kandi hafi tugitangira noneho nyuma akaza kukwinjizamo neza imbora neza bivuze ngo umugabo wowe wakunda numara gushyiramo imboro akayirangirizamo bitavuze ngo ni umugabo udashobora kuba yayikomangisha ku gituba cyangwa akayikomangisha ku matwi ku munwa w'igitsina cyayo no kuri rugongo bivuze ko kuri rugongo umugabo abanjaga kubitaho gakeya nta kintu wakumva ugomba <laughs> kubanza gukora ibyo mvuze ubundi hanyuma neza handi umuntu amaje kwinjira muri freshi neza n'amazi ari kuza gakee gake gake gakeye ubundi ugasohoraukanyasa nese Banyarwanda banyarwandakazi ndakeye kumwe na sasha igihe umuntu uri kumwe ni mc se eti boyi ese kamaze kutubwira ngo ngewe ugomba koroshya gake gake paka igiyemo amaze kutubwira sasha yuko ukojeje inyuma ku matwi y'igituba cyangwa se ku munwa w'igituba adashobora kuryoherwa niyo wakoza kuri rugongo kandi hari benshi batubwira ko uburyohe bw'umugore buva kuri rugongo ese we uryoherwa guta bamaze kuyishyiramo batakojeje kuri rugongo rega abantu bose ntabwo turyohewe gake wowe uryoherwa gute nge nakubwe ngo ugomba kwinjiza gake gake ushaka inzira gake cyane kandi utayishyizemo yose gake inyise inyuma unashyiramo yose imboro ijya mu gitsina cyawe mbese ugashyiramo gake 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 ukaza gushyiramo nyine wenda hashize nk'iminota nk'itatu gutyo imbere yose

bivuze ngo wowe uburyohe bwawe ntago umugabo abanza gukoza inyuma ku marembo y'igituba ok barakoze cyane turi kumwe na sasha iyi ngiyi ni sigisi pozishoni sho aho tuganira ku bintu byinshi bitandukanye ubuzima butandukanye uburyo ushobora kubakamo umukunzi wawe kugira ngo ugire urugo cyangwa se urukundo rubanogeye hagati y'uko buri umwe n'undi baba bacana inyuma uyu nisashama nje kutubwira ati ngewe ndyoherwa ari uko imba ubanje kwishyiramo gake gakeya ariko nyuma ukagaruka ukanyaza ubundi reka nkubaze nubwo ari wowe ujya ukunda guhatibaza abantu cyane nanjye umutima ndashaka kukubaza ubundi wowe ushaka uwo muntu nyaza se ushaka kukubaza mbaza nta kintu kuko ukuntu bumvaza mba numva mu buriri ukaze ryatate ndashaka unsobanurire ukuntu urungora umushe wawe cyangwa umugore wawe uburyo namuteguramo uburyo umuteguramo kubibwira uyu muvani mu magambo ndumva bitakubaka sinzi niba wakicara turebana ntakibazo witubwire mu magambo uburyo njyewe nshobora guteguramo umukunzi wanjye cyangwa se uwo turi kumwe mu gikorwa tutari kumwe cyangwa turibuze guhura ntari kumwe urugero turi kumwe nonene hari uburyo umukunzi waba ari mu kazi mukavugana kuri telefone mugahura hari uburyo mwaba muri kumwaka yamugiye mu gikorwa ngewe nashaka gutanga ufite nk'umugore wawe wowe uvuye ku kazi utihashye yawo yoke waba urakoze cyane ngiye ntabwo nshobora kugera mu rugo ngombwire umugore ngo ngo nshinga ngo ndagukumbe wapi wapi ushobora kumuhamaga kuri telefone saa yine z'amanywa niba mu rugo sheri ngeze mu rugo neza mu kazi imana ibarinde turaza kuvugana saa cyenda bebe wirirwa uti mwariye nari iki ntabwo byashiririye muretse gato muretse gato tugakomeza kuvugana mwiriwe neza mwariye ntabwo byashiririye saa kumi n'imwe shiringi yo gutaha mva bebe none se uraza kunwara kuri moto kandi mutuye hafi n'umuhanda uraza kumerekeza yego shiringa gukunda iki ukigera mu rugo ugera mu rugo ugaherezaho mu rugo ibyo ubazaniye umugabo uhaha ntabwo bivuze ko atayikora imifuka y'imiceri buri munsi ushobora gutaha ujyanye imbuto ushobora gutaha ujyanye amaherena y'umugore ushobora gutaha ujyanye mekapu ibintu byose bigiye bitandukanye bibi ntabwo nabakumbuye ariko mubare natinze natinze noneho ukaba wamusobanurira neza ukamwira ngo nwaza sheri mwagera mu rugo akaba yambwira we shelle nkuko uyu mwari tuhuye n'umuntu reka nikuremo banze utegure umwana nkamutana amufite ukamubwira shelle ibanze ujye gutegura utundi tuntu arimo gukora nta marange ubwanjye kwikuramo nkaba namubwira babyi negura amazi yo koga yamara kubonegura amazi yo koga nkubwira ati babyi wamerekeje aho niyo dutangiye kogera gusa turava muri dushe hatavuyemo akambiri tujya kwisiga hatavuyemo kabiri tujya kuryama kaba yakangaye kuko ni ko kubaka urugo turacyari kumwe na sasha reka tumushimire tunamubaza ikibazo kimwe sasha umugore usanzwe abana n'umugabo umunsi ku wundi amuha amavangingo icyo bita mu kinyarwanda cy'urukoza soni cy'urukoza soni ku umugore ufite amavangingo umunsi ku wundi niko yagahaye umugabo we amavangingo cyangwa atayamuhaye umunsi umugabo yakihangaye ariko zibona icyo ni ikibazo reka ntabwo ari na ngombwa buri munsi buri munsi mwanyu mpura amavangingo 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 ntabwo ariyo se gisi amavangingo ntabwo ariko kuryoherwa amavangingo ntabwo ariko yego ni ngombwa biba binakeneye ngo birure n'abantu mu mutwe ariko ntabwo ari ngombwa burya kubera ko nukurungurana bisanzwe leta arubuga ngo kunyaza nabyo ni byiza biraryoha nanubwo ari ngombwa kumenyera kunyazwa cyane reka tubashimire we twatangiranye iki kiganiro tukaba tugiye kugera hafi ku musozo wacyo ngemwe muri kumwe ni mc seti londobo eke enzogeshon nkamushikiwange bamwita sasha tunashimira abari bari ku buhanga bw'ibyuma aho porodusa onezime risipegiti ku buhanga bw'amashusho ntahuta iyo udakoze iyo udakoze sabusikarayibe ntabwo umenye aho amakuru ageze iyo udakanze kuri notifikashoni iranzogera ntabwo ubasha kumenya uburyo wabyakira komenti iyo utayishyizemo ntabwo umuntu abasha kumenya uburyo ubutaha yakwakira abakurikira turabashimiye nk'uko mushisho amaze kubabwira shasha anyi sabusikorabe komenti reiki andi sheya ku batarabikora ababikoze kora wocingi tayime reiki andi sheya tunashimira ku buhanga bw'ibyuma kandi naho mu kiganiro cy'ubutangire mwe muri kumwe emusiseti anoncedi sasha babayi